Mu matora yo kuzuza abayobozi mu nzego z'uturere yabaye kuri wa gatanu, hatowe abagore bane ku mwanya w'umuyobozi w'akarere. Ibi byatumye umubare w'abagore bayoboye uturere bagera ku 10 ku bayobozi 30, bivuze 30% by'abayobozi b'abagore bayoboye uturere. Abaturage bavuga ko yari intambwe nziza kandi bakemeza ko bigiye kuzana impinduka, kuko abagore bafite impano yo gukora ibintu byinshi cyarimwe. Cyane cyane inzego twifuza ko zizamukamo na abagore bagenzi babo n'urubyiruko. Burya kenshi umugore burya agira ijambo. Uzi neza no kumukira ngo aravuga yuko ukurusha umugore akurusha n'urugo. Burya ni intambwe igiye kugaragara muri ziriya nzego zagiyemo. N'ubundi abagore bafite ubushobozi bwo gutekereza ibintu byinshi no kubikorera rimwe icyarimwe kandi ari byinshi. Ubwo bushobozi Imana yaduhaye bwo gukora ibintu byinshi icyarimwe kandi neza, nibagende babushire mu karere babikore neza, baduheshe koko ishema nk'abanyampinga. Abayobozi b'uturere batowe basimbura abari batowe mu mwaka wa 2016, ariko bakaza kwegura cyangwa kweguzwa ku mpamvu zinyuranye, icyo gihe umubare w'abagore ukaba ari 16.7%. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Profeseri Shyaka Anastase yemeza ko ibi bigiye kuzana impinduka mu mikorere, kuko abagore bazi gukurikirana buri kintu kandi bakagera ku musaruro. Ubundi muri kamere muntu abagore bakunda kumenya gukurikirana ibintu no kubyitaho no kureba utuntu duto duto bakadukurikirana. Twiteze rero ko muri iki gihe turimo tugerageza kugera kwinjira mu mwaka wa nyuma 2020, ko bari n'abategarugori bagiye kuzana ikibatsi gishya mu mikorere y'inzego, kurushaho gukora neza, kurushaho kwegera abaturage, kurushaho gukurikirana izi gahunda zo zacu twishaka gushyiramo ibisubizo, kurushaho kubonera ibisubizo bitandukanye ibibazo abaturage bafite no kubikemura. Tubitezeho byinshi kandi twizeye ko bazaduha umusaruro. Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuguruwe muri 2015 riteganya ko mu nzego zifata ibyemezo umubare w'abagore ugomba kuba byibuze 30%. Gusa n'ubwa mbere uyu mubare ugezweho mu nzego z'ubuyobozi bw'uturere. Umugenzuzi mukuru w'iyubahirizwa ry'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'abagore n'abagabo, Rose Rwabuhihi, avuga ko ibi byaterwaga n'impamvu zinyuranye. Kubera ko batorwa rero, urumva icya mbere hari abitoresha hakaba n'abatora. Ikintu cyari cyaragaragaye cyane ni uko mu nzego z'ibanze za local government byagaragaraga cyane rwose ko mu bameya no mu zindi nzego zitorwa kuri local government abagore ntabwo batinyuka kwiyamamaza nk'uko biyamamariza kuba abadepite. Icya kabiri ni uko tugenda tumanuka tujya hasi, imyumvire nayo kugira ngo ube natora umugore cyangwa natora umugabo nanone igenda igabanuka kurusha. Ugasanga iyo ari nomination ziturutse hejuru cyangwa se ari ugutora byanye n'inzego zo muri mu nteko, ugasanga abantu barabyumva kurusha, barabyitabira kurusha, ugasanga kuba batora umugore cyangwa batora umugabo nta kibazo bibateye. Ariko tugenda tumanuka twegera umuryango, cya kintu kiracyahari yuko umuyobozi ari umugabo. Iyo rero ni mindset, ni imyumvire turimo turwana nayo. Madamu Rose Rwabuhihi yemeza ko umuco wo kumva ko abagabo ari bo bayobozi ari wo kenshi utera inzitizi, gusa ngo uko abagore bagenda bajya mu nzego z'ubuyobozi kandi bakagaragaza ko bashoboye bizagenda bikemuka.